Navuga ngo ni umukino watweretse image ya Gorilla nka ekipi izatanga akazi gakomeye muri shampiyona. Ni na match yatweretse ko ku ruhande rwa APR, ku mutoza nawe intsinzi yayibonye ari uko noneho agaruye ba basore bamenyereye shampiyona. Bizagatanga. Gorilla izagatanga. Ibi se ko biba bitabara wagize ngo Turaza mu kanya kumubaza, nabanza asobanure ibya match. Ibibara. Kuko rero Leonidas binegereje kaza kugira ngo nadukureho kano kane, tujye kuri videwo, nakureho kano kaliste ka Gorilla. Ariko maze nkakubazaho duhere tutarajyaho cyane mu mukino, Gorilla gasubiremo ako kaliste. Yes, ni Muhawe nayo Gadi wari wabanje mu izamu. Umunyarwanda. Akayezu Jean Bosco wavuye muri AS Kigali. Umunyarwanda babiri. Nduwimana Eric. Uwimana Eric ni Umunyarwanda, ni Umurundi. Ni Umurundi. Musa Omar. Ni Umunyarwanda. Uwimana Kevin. Uwo ni Umunyarwanda. Ni Umurundi. Morda Victor. Umunyamahanga. Irakoze Dersi. Ni umunyamahanga. Hanyuma hakaza Masudi Narcisse. Umunyamahanga. Ali Sari. Ni umunyamahanga. Mosengo Tansele. Umunyamahanga. Nduwimana Frank. Ni umunyamahanga. Ni ukuvuga ngo irimo abakinnyi batatu, Leonida, sibyo? Benshi. Batatu muri liste nyine, kwa kundi uba utegura ikipe yawe. B'Abanyarwanda se? B'Abanyarwanda si bo wumvishemo, nubwo ari igihe cya pre-season ntabwo tubibara nyine nk'iki, ariko iyo utegura ikipe ejo ushobora uzasanga yahindutse, ndi ikubiswe, abantu batese ko yayindi yari ikomeye. Mutangaza. Nyine tujye muri analyse. Icya mbere, hari ikintu Gorilla yakoze ngewe naranayishimye muri uyu mwaka. Haji amaze kumenya ko Amaze gutangira kumenya iby'umupira. Oya, amaze kumenya ko hari ibisambo muri uyu mupira, ibisambo by'abanyamakuru, ibisambo by'abapampe, ibisambo by'aba-agent. Yabanje gukura abahungu berega burya nabo Yaje afara ati Banze kuri ako kagara. Banze mujye ku ruhande mwimvangira. Ariyo ni Shafi. Shafi na Shadadi. Bya cani na Shadadi, aravuga ati cyakora nabi. Shadadi niwe yasubijemo wenyine, Shadadi. Muranyibaca. Yasubijemo Shadadi banta. Nubwo muri ibihugu byanyu muranyiba puraka. Hanze akiri kuri mikoro yari umuntu. Ati mugende mujye muri iriya murwane nabyo. Abanyamakuru babyibuka, hari abanyamakuru bamuzaniye ikikinnyi cyavunitse ntikigeze ndumva ngo cyakinaga muri AJE Sport, urumva cyo Kirundi. Arabanza yirukana abo ba agent ba Hunter, arabanza arabavuga ati mumenye mugende mugende. Urumva, sinzi uwo yashatse cyangwa se agenza make, aravuga ati ariko wajya nirokiritira icya mbere abantu nabanje kubona ko nanjye shampiyona imipira ndayisiba. Kuyimenya. Ubundi bambeshya bati, aravuga ati uyu Kayezu Jean Bosco wahita nkubita mbangura. Ubonaga ko atakaje wa muhungu we Samweli. Atakaje Samweli, ati reka ngure Kayezu Jean Jean Bosco. Bosco. Aravuga ati iki cya Tanseri kiri kwigenzagenza. Abariyo barimo kwanga. Abariyo barimo kwanga, uwakigura. Kari igikinnyi cyiza, ibyo bindi bavuga wenda umuntu akabyima agaciro. Uwakigura, icyo ni kibaye icya kabiri. Arongera aravuga ati nuko ntamubonye hari aravuga ati Masudi Narisisi niboneye mu Magaju, ko nta wamumbeshyaho ngo ni mwiza, ko nanjye namwiboneye, uwamugura. Ubwo ntibabaye bangahe? Abakinnyi beza kandi muri shampiyona y'imbere mu gihugu. Ntibabaye batatu? Batatu beza. Sinzi uko Jiji byamugendekeye, niba wenda atarasinya cyangwa bataragira gute, ariko uwo nawe byavugwaga ko nawe bagombaga kumwinjizamo. Abo ntibabaye bane? Yego. Ubwo sinzi n'uwamurangiye wasari twaburaye tubonye nimugoroba nk'umwataka. Icyo cya mbere, kubanza hari ukugumana abo bakinnyi bawe wari usanganywe benshi, hari ukongeramo nanone abo Abo uzi. wabonye, abo uzi bitewe n'imyanya ubashakaho. Bitari bibuze kuvuga ngo ni uwabakurangiye. Ngo ni uwabakurangiye. Wagize Wiboneye. umwanya wo kubirebera muri shampiyona kandi bataguhenze ku rwego rwawe. Yego, icyo rero Haje amaze kukimenya, aravuga ati n'umutoza wanjye Kirasa wabanye nabo nari ndi kumwe nabo, uyu ntagomba kunshinga. Umwe mu batoza beza dufite b'Abanyarwanda, umutoza umenyereye shampiyona. Ibyo bwiza, dore ko utaka nawe wagira ngo uratakarwa. Oya. Ejo ashobora kuba uwa cumi na kangahe, ugatangira kuvuga ngo umutoza Byaterwa na politike wenda y'iya Urumva? ekipe cyangwa target bamuhaye. Ibyo bya mwiza wimera Oya, nka Traore wari ugiye gukina, niba ngo yari afite Muhazi, Muhazi igiye gukina na Rutsiro, ati Gatera, ati ni wowe mutoza mwiza ku isi nabonye, ati menya hari na ba Ferguson ubarusha. Oya, Kirasa mu makipe yose yanyuzemo hano mu Rwanda n'umutoza wagaragaje Ijya ko afite gukabya touch. cyane rero ngo ni umutoza mwiza cyane cyane, wikabya nawe ngo urengere, ariko ni umutoza udafite ikibazo icyo atwaye. Urumva, cyane cyane ko iyo Gorilla yarayimazemo uwo mwaka kandi abona hari umusaruro byatanze, nubwo byaje kugira nyuma Gorilla igahinduka iyindi yindi, ariko ni ikipe yagaragaje ko ari nziza. Niba rero agumanye abakinnyi be, icya mbere, akagumana wa mutoza we, icyo ni icya kabiri, akongeramo abakinnyi yabonye. Muri shampiyona ku myanya bakeneyeho, icyo ni icya gatatu. Biratuma ikipe ye igira stabilité, iri bube posée mu bijyanye n'imikinire. Apana kwa kujagarara ngo uyu munsi nirukanye abakinnyi 10, ngo nzanye abandi 10, ngo aba agent batandukanye, umwe yanzaniye Karisi, undi ananira Karimu, undi anzanira uyu n'uyu, uyu n'uyu n'uyu. Ibyo byose ukazana umutoza mushya, kuzabihuza no kuzabiringaniza biragoye. Icyo rero Haji yarabanje aragikora, ari nacyo kigaragara mu mikino yose Gorilla imaze gukina uko ari ibiri, yaba uwo bakinnye ubanza n'uyu nguyu. Urabona ko Gorilla ari ikipe, urumva? Yego. Icyo rwose njye nicyo nemera cyamufashije, kuko Gorilla yahoraga ari ikipe ijagaraye, ihora irecruita abakinnyi 10, abayizaniye uyu, abayizaniye aba, abayizaniye aba, ukabona ni ikipe Ntabwo communication yigeze imugora, kuko yazanye abakinnyi basanzwe muri shampiyona, baza muri groupe nini yari asanganywe, kandi nayo ifite abakinnyi beza. Beza. Noneho Bagumana n'umutoza. Na staff technique ntabwo yigeze Iguma aho ihinduka. ngaho. Ni kimwe n'ikipe, nubwo wenda ku mutoza iyo tutarayigarukaho, ni kimwe n'ikipe Ya Mukura. Ya Mukura Victory Sport. Ufite amatsiko yo kuzayikurikirana. Wakurikiranaga akamatch k'uyu munsi. Yego. Ubwo rero wari uri gusobanura uvuga uti yakinaga iri hamwe muri icyo gice cya mbere, ubona ko Gorilla rwose yamaîtrisije APR. Cyane, n'uburyo bugaragara bwagiye bukorwa igice cya mbere, wabonaga ko kuri ball possession ni ekipe ya Gorilla iri hejuru. Uburyo bwo kubaka uburyo bw'igitego, wabonaga ko ari iri gukorera uburyo bwinshi, ndetse n'icyo gitutu baje gushyira ku ikipe ya APR nicyo cyaje gutanga igitego cy'umusore Tansele, wanatsinda igitego cya kabiri mu bitego bitatu batsinze ikipe ya APR muri ino mikino ibiri. Yego, APR nayo ikajya igira utwo dukorwa duto dutoya, Dawo agerageza kugaragara, ariko n'ubundi ya mipira igera kwa Togwi cyangwa se muri box ya Gorilla ukabona ni mike. Wabonaga ko ari Gorilla yamaîtrisije hagati, yashyizemo bloc, ku buryo ubona ko akazi kwa Gade ari gakeya. Ariko nanone aba APR bakavuga bati: "Se kubanzamo pasi, ubwo Ruboneka akaba, ubwo uriya muntu yavuga ko aba ameze nk'ukina hehe ko yabanjemo pasi?" Wabisobanuye, ndatekereza. Dawuda na Ruboneka icyarimwe. Icyarimwe. Ubwo hakaza Dawo, hakaza Togwi ndetse na Jibril Watara. Ubwo uruhande rumwe tufata ko ruba ruri gukina honde? Oh, navuga ko yari yakinnye nka système ya 4-3-3. Abadefanseri bane, ubwo ni ukuvuga ngo ni Clement ndetse na Yunusu hamwe na Claude ndetse na Ombolenga. Ombolenga. Ubwo abo batatu bari imbere yabo, ubwo ni Dauda Yusef, hanyuma hakaza Ruboneka ndetse na Pacifique. Hanyuma n'abatayizamu batatu, harimo Dao, harimo Jibril ndetse na Togwi. Ni système ya 4-3-3. Ubona ko mu by'ukuri muri icyo gice cya mbere itanoze. Ntabwo byigeze bimuhira, ko byahaye amahirwe cyane ikipe ya Gorilla gukinira mu kibuga cya APR, amakosa menshi ndetse n'imipira mike igera kuri ba rutahizamu, hanyuma binatuma ahubwo ikipe ya Gorilla batanga igitego. Ndetse n'igice cya kabiri, nk'iminota igera kuri 15, wabonaga n'ubundi nta kirahinduka. Yaje kuvanamo pasi muri icyo gice cya kabiri, ubwo twagezemo kuko turihuta cyane, ashyiramo Mamadou Sy. Nibwo wenda wavuga ko APR yatangiye gusa naho Ikubagana ku izamu rya ikubagana ku Gorilla. izamu rya Gorilla. Gorilla nayo igerageza kwihagararaho, ubwo nayo niko yahinduraga n'abakinnyi, birumvikana kuko ni umukino wa gicuti. Ubwo ni nabwo wavuga ko APR yaje gukina, baza kubonamo n'igitego, ariko yari yamaze n'ubundi gukora remplacement nyinshi, avanamo Yunusu, ashyiramo Suwane. Sinzi indi remplacement yindi nanone yakoze, avanamo Yashyizemo na Mugisha Gilbert. Yego, nawe yajemo. Ariko baziyemo icyarimwe abo ngabo. Baziyemo icyarimwe. Harimo Ramtiye wazanye na Gilbert na Ruboneka na Mameri Dawo bavamo. Ni ukuvuga ngo umuntu wabanje ahubwo kuza mbere ni Denis Omedi, asimbuye William Togi. Togi. Urumva, Omedi ajya ku ruhande, Mamadou Sy ahita ajya kuri Ataza kuri attaque, yigira imbere. Nk'uko wari wabivuze. Ni nabwo yahise atangira guhindura système. Gilbert ngo nawe azamo. Azamo Gilbert, azamo Watara, arasohoka. Hasohoka Mameri, hanasohoka na Ruboneka, hahita hajyamo Ramti, hahita hajyamo Ramazan ndetse n'uwo Gilbert wavugaga. Ni nabwo yahise ahindura système, none akina système ya défense à trois noneho. Système ya à trois si ubwo Niyo yasorejeho. Nose nuza yarakirimo uyu mudefanseri w'umuraperi nuza. Uyu uvukana Ombolenga Yunusu. Yego. Oya, yari Yavuyemo, yavuyemo. N'ubundi yarakomeje, ntabwo yigeze ahindura muri système ya batatu, kuko iyo système ya batatu yaza kuyikina ni uko yari kuba yavanyemo umwe muri bariya ba wing back biwe, cyangwa akavanamo umwe wa wing b'imbere akazamura mu gihe abadefanseri batatu baba bakirimo. Iyo défense ya batatu yo ni uko wenda bagumye kubona bashaka igitego. Kuko Suwane yinjiyemo asimbura nibyo. Yunusu. Yunusu. Ni ukuvuga ngo ntabwo yigeze muri tactique ze, ntabwo yigeze iya batatu ayigerageza, ahubwo ni uko Ombolenga we wamubonaga cyane uri mu gushaka icyo gitego na Claude. Kubera wenda iyo nyota. Iyo nyota niyo pressure, ikipe igiye kuzarangira match dutsinze, ntibigeze batuvana mu kibuga, ariko turimo turerekana iki? Ariko système ya batatu yo nayo bagiyemo. Igitego rero ubwo cyaje kuboneka gitsinzwe na Suwane. Ni yinjiye igitego asimbura. Nacyo wenda urebye harimo ka hors-jeu irimo, kuko bagiye gutera umupira, Mamadou Sy ahagazeyo ndetse aranawataka umusanzeyo, nubwo umukinnyi yaje kumusangayo. Ariko yarawatatse. Arawataka nubwo atawukozeho, ariko yagize uruhare. Yakoze appel. Appel, uruhare mu mukino, sibyo? Usanga Suwane aterekamo igitego, ariko wenda njyewe ntabwo nari ndi mu mukino, ariko nagerageje kureba highlight. Mu kuba Gorilla yari ifite uburyo ihagarara neza mu gice cya mbere cyane, ubona yatera contre attaque nziza, sibyo? Yakwataka APR, ariko APR mu gukina idafite icyo bita wing back imwe, bose barundanyije hagati ya Dauda Pasi, urumva, na Memel Dao na Ruboneka, urumva, ukabona n'ababataka babo ntabwo yababwiye ngo bagende babe babiri, babe kuri attaque ari babiri. Wabonaga ko uwitwa ntuza Ouattara yihengetse cyane ku ruhande, ukabona Mameri na Ruboneka niwe bari gushaka kuza kunyurana kuri wa ruhande rwabo rw'ibumoso, cyangwa se William Togi aze kuzayo. Urwo ruhande rwabaye nk'urwupfa, kuko Claude ntiyaruzamukanaga nawe ngo abe support nabo, kuko yagombaga ko ari we wenyine kuri urwo ruhande. Abantu bose birunanyije hagati, umupira wabo ugakorosingira hagati, bawubambura, bawuransa, bagasanga médiane yabo imeze nk'aho yambaye ubusa hagati ya Dawuda wavugaga na Pasi utari ufite icyo amaze. N'abantu rwose barabibonaga ko Pasi Urumva byagoranye. Gakwandi Pasi ntacyo yari amaze mu cya kibuga. N'igitego cya mbere yakerenze awushyira mu mwanya yakabaye ahagazeho, urabona ku mutwe awugarura. Uburyo bwo gupanga abakinnyi mu kibuga ni nabyo twagarukagaho mu kanya. Nayo ni Umutoza das niyo wabonaga mpamvu ko iri muri test ubushize iyi système yo gutangiza Bwa mbere kuri Gasogi yabikoze abawinga barimo système barafunga. Y'abadefanseri bane, aba 4-3-3, ukajya kuyihagarika washyizemo Ariko ndashaka kubanza dusobanure. Pacifique. Tugende. Gasogi yo yatweretse ko itandukanye na Gorilla. Gasogi bwa mbere yakinishije afite abo bawinga full, sibyo? Match ya kabiri ya Gorilla azana wing back iriho uyu mukinnyi witwa Mamadou Sy, ko yahise anabigerageza muri mi-temps ya kabiri. Yego, kandi Urumva? byatanze umusaruro. Nyine byatanze umusaruro, ko icyo gihe yabonye ibitego bibiri, ariko birishyurwa, sibyo? Iyo winga yari yishe yahise ishaka kuyikosora, ariko ayikosora Mamadou Sy nawe iyo mipira yabonye si uburyo yatsindagamo igitego, wabona ko bimugora, si uruhande rwe, si umwanya we. Ariko nyine nicyo umutoza Nyine nicyo permission abereyeho. yitwa kugira ngo Icya mbere abirebe. ni umutoza, nta mukinnyi azi, sibyo? Nawe yanjye baraza kubivuga. Bose ni ukugerageza areba ibizafata. Ibyamfata byampira gute. Amaze gukina imikino ine, ibiri iyo ya Gorilla n'iyi ibiri n'uwa Gasogi.